also that we have to wash our hands very well so that germs don't enter our nails, so that we don't spread germs at other people. And after washing our hands, we have to get the Vaseline and put it on our hands after washing our hands. Thank you. My name is Wase Ivona. I study at ECOLE SAINTE. I'm happy today because I have studied how to wash my hands. And thank you for kwa Mukakarangwa Marie Chantal ndi umuyobozi w'ishuri Sainte. Twishimye cyane ko mwadusuye kandi byagenze neza n'abana babyishimiye. Twifuzaga rero niba bishoboka muzashaka kandi kanya niyo haba nyuma y'amasomo muzaze mutuganirize mudusure dufite akanya kandi tutari mu masomo. Twabashimiye cyane rero murakoze kandi muzagaruke ni karibu.